twirengagije ibyiza bitangwa n'Imana, kandi kuko ku isi amahoro adahoraho n'intambara ntizijye zibura kuza. Reka tuvuge ngo urwane intambara nziza, Kristo n'imbaraga zawe, kandi ufate ubugingo aguhaye ukubera ibyishimo, kandi ni igihe gitoya intambara zikarangira. Komera wihangane. Tugiye gusangira ijambo ryanditswe mu gitabo cya Zaburi 125 umurongo waho wa 3. Haranditse ngo, kuko inkoni y'ubutware y'abanyabyaha itazagumya kuba ku mwandu w'abakiranutsi, kugira ngo abakiranutsi be kuramburira amaboko gukora ibyo gukiranirwa. Amen, haleluya. Tugiye kuganira ku ijambo rivuga ngo humura uratabawe nanone. Humura uratabawe nanone. Dusomye amagambo meza. Imana ivuganye natwe. Imana ivuganye natwe mu ijambo ryayo, kandi itanze ihumure rikomeye muri aka kanya. Birashoboka ko hari igihe Imana ivugana nawe cyangwa se usenga ukumva Imana ivuganye nawe ibihabanye n'ibintu wasengeye, ariko kuko Imana yo ijya itumenyera ibidukwiriye igahita ikubwira ibyo utatekerezaga. Ariko aka kanya Imana ivuganye natwe ngo humura, inkoni y'ubutware bw'abanyabyaha ntabwo izahora ku buzima bwawe. Ntabwo ibikugenza n'ibikurushya bizahora ku buzima bwawe. Hari igihe kigera ukabona ibibazo biratangira ku wa mbere bikageza ku wundi wa mbere, bigatangira ukwezi ukabona bisojeje ukwezi. Umwana akarwara, yakira mama we akarwara, yakira papa akarwara, mu miryango ibibazo bigahaguruka, ibibazo bikakwinjirana koko. Ugahora uvuga ati Mana se nukubera iki? Ni njyewe uzahora mbabaye, ni njyewe nzahora mfite ibibazo. Mbese ugahora wihana n'ibyaha udafite, ukavuga ati ariko ahari ubu ntabwo naba narakoze ibyaha. Ariko humura, ntabwo ari ibyaha, ntabwo ari ibyaha, kuko ubuzima bwose ucamo Imana irakureba ikakwitegereza. Kandi turi mu isi, kuko amahoro adahoraho nabivuze, amahoro ntabwo yahoraho, ntabwo twahora twishimye. Umunsi umwe biratambika, ubundi ukazamuka, ubundi ukamanuka, nuko nguko mu isi nyine bihora bisimburana. Ariko hari igihe ureba ukabona wagenze urugendo rurerure wananiwe, ibibazo byakubanye ibibazo, intambara zabaye intambara, kandi rwose wagikoze ibishoboka byose kugira ngo wirinde. Humura rero, tukuzaniye ijambo rivuga ngo inkoni y'ubutware bw'abanyabyaha ntabwo izahora ku buzima bwawe. Ntabwo uzahora ubabaye, ntabwo ari uzahora urwana intambara za hato na hatoya. Imana irakwibutse, Imana iragutabaye nanone, irongeye nanone kandi iratabaye. Ubutabazi bw'Imana bwongeye kwihuta ku buzima bwawe muri aka kanya. Ucyumva ijambo ry'Imana, ucyumvira ihumure riturutse ku Mana ngo inkoni y'ubutware bw'abanyabyaha. Hari igihe Imana irabizi ko hari igihe batugiraho ubutware, bantu abarozi bakaroga, bajura bakiba, Imana ikemera ko bakwiba, ikemera ko abantu bakurenganya, ariko Imana ikabikurindiramo, ugahora muri utwo tuntu, ugacuruza bikanga, mu kazi bikanga, ibintu ukabibona ko byanze, ukabona Satani yatangatanze impande zose. Ariko komera ushikame, kuko inkoni y'ubutware, iyo nkoni y'ubutware ntabwo izaguma kuri wowe. Ntabwo ari wowe uzahora ubabaye. Uwiteka ajya agira ibambe, ntabwo ajya anezezwa nuko umuntu ahora ababaye iteka, ahubwo igihe kijya kigera akamugirira ibambe. Kandi Imana ntabwo izemera yuko ucika intege kugeza ubwo urambirwa ukagamburura. Uhumure, ntabwo Imana izemera ko ibiganza byawe birambukira gukora ikibi. Ntabwo Imana izemera ko ibirenge byawe bijya mu nzira mbi. Imana irakurinda.
umuririmbyi yaravuze ngo Imana irakurinda, ngo mu nzira zose ucamo Imana irakurinda, mu bibazo byose uri gucamo nawe ujye usubiza amaso inyuma, nubwo utangatanzwe impande n'impande, ariko Imana ijya ibikurindiramo. Imana ikurindira mu burwayi, warwaje, wakennye, warwanya intambara mu kazi, mbese ubuzima bwose dusanzwe tubamo mu isi. Ujye usubiza amaso inyuma urebe ukuntu Imana ikurwanirira, nubwo bimeze gutyo ariko Imana ijya ikurwanirira. Nubwo wangwa n'abantu, hari igihe umuntu agira ikigeragezo cyo kwangwa n'abantu, yewe no mu nsengero uzi ingorane zo kwangwa n'abantu musengana, zozo ni intambara zikomeye cyane. Abantu bose ukabona wagize icyangiro kuri bo, ariko uhumure kuko nk'uko Imana ijya ikurwanirira ukabona ubisohotsemo, Imana ikabikurindiramo, ikagufasha kwihangana, uko nyine n'ubundi niko igaruwe nanone no kugutabara kugira ngo igukize n'ibindi. Wowe urwana intambara nziza gusa, urinde ibyo kwizera, urinde umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa, kuko aho niho iby'ubugingo bituruka. Ibintu byose bituruka mu mutima, intekerezo zose, ikintu cyose wabasha gukora uba wabanje kukigambira mu mutima wawe. Rero Imana ikurinda, ikakurinda gukora ikibi, ikakurinda kwihorera wenda ufite n'ubwo bushobozi. Hari igihe umuntu agukorera ikintu kandi ukabona ufite n'ubushobozi bwo kwihorera, ariko Imana ikabikurinda. Imana ikurinda kwihorera, ikarinda amaboko yawe kurambukira gukora ikibi, ntabwo izananirwa no kugukuraho ibyo bikugenza. Hari ibikugenza bucece, hari abakugenza runono, ugasanga uvuze ijambo rimwe bakarivanamo amagambo menshi, ugasanga ku musozi wabaye igitaramo kubera ibibazo. Ariko aka kanya Imana yongeye kuguhumuriza, ivuganye nawe ngo iyo nkoni y'ubwo butware ntabwo izahora ku buzima bwawe. Imana irakwibutse, Imana iragutabaye, kandi Imana iragutunguye. Muri uku kwezi twinjiyemo ni nagushyashya, turashima Imana ko yaturinze, kandi kuba yarakurinze uri umunyamahirwe. Icyo cyonyine kirahagije, kuba Imana yaragiye gusimbutsa iyo mitego yose, ikagenda ikuvana mu kigoyi y'ibintu byose baba baguteze, Imana ikabigusimbutsa. Iyo niyo nsinzi ya mbere, kandi ibyo ngibyo biguheshe kugira ibyiringiro by'ejo hawe hazaza. Ujye uvuga ngo Imana yo mu ijuru igenda insimbutsa ibi, n'ubundi butabazi buzangeraho. Imana ikurinda, urwara Imana ikagukiza, ukinjira mu ntambara zikomeye ukabona Imana izikuvanyemo. Urumva koko Imana yacu wayinganya iki? Imana ntacyo twayinganya. Imana ni umubyeyi. Ushobora kuba uri imfubyi uri kunyumva, ariko Imana ni umubyeyi. Ndi umugabo wo kubihamya kuko nanjye ibyo nabiciyemo. Ushobora kuba uri umupfakazi ubona nta cyerekezo ufite, ubu nonaha ukabona ibintu byose birakugose, ariko uburira amaso yawe kuwiteka, kuko nta wundi muntu ubaho wagutabara. Niwe wenyine gusa wakurwanirira. Imana niyo ijya ivuganira udafite umuvuganira, Imana niyo ijya iburanira umuntu udafite umuburanira, Imana niyo ijya irengera umuntu udafite umurengera. Ibyo ndi umugabo wo kubihamya, ndabizi, narabibonye. Imana iratabara, Imana igira neza nta kirebyeho. Gusa icyo nzi cyo mu mahanga yose, ukora ibyo gukiranuka uwo nguwo Imana iramwemera kandi iramurwanirira. Kandi ujye urinda umutima wawe gutekereza ibibi, umutima wawe ujye uhora utekereza ku Mana, ujye uhora wumva muri wowe harimo gukomera kw'Imana. Ibyo bizajya bituma Imana ibana nawe cyane. Rero twavuze ngo ijambo turi kuganiraho ni ijambo rivuga ngo humura uratabawe nanone. Uhumure uratabawe nanone. Nubwo ubona ko bidashoboka, ukabona biragoye, ariko hahandi ubona bidashoboka, hahandi ubona uzi ko hari n'ahantu ugera ukavuga ati ariko Mana rwose nkubohotseho, nta kibazo, nyine urabyemeye, ukumva ubabariye Imana. Ariko Imana yonyine iri mu ijuru iraseka ikabona ko wacogoye. Ariko iminsi mibi ntihora ku muntu. Reka nongere mbisubiremo, iminsi mibi ntabwo ihora ku muntu. Ntabwo ibikugenza bizahora bikugenza, ntabwo ibikugendaho bizahora bikugendaho. Imana iragutabaye nanone, Imana igukijije umubabaro nanone,
birashoboka ko hari amarira uririra mu cyumba abantu batabona, hari ayo uririra mu nzira abantu batabona, hari n'igihe umuntu yambara rinete za fime kugira ngo batabona ko ari kurira amaso yatukuye, ibyo nabyo ndabizi, ariko hajya hagera Imana igakuraho icyo ngicyo, ikongera ikagusubiza ibyishimo, ikongera ikakuremera amashimwe, ikongera ikakuremera umunezero. Wongere uyizere rero, kuko ni Imana itajya yisubiraho, ni Imana itagirobanura ku butoni, ni Imana itarobanura ku butoni, ni Imana ni umubyeyi. Yongeye kukwibuka muri kano kanya, uratabawe nanone. Inkoni y'ubutware bw'abanyabyaha, Imana ivuganye nawe ko itazahora ku mwandu wawe. Ntabwo abana bawe ari bo bazahora bababaye, ntabwo umutware wawe ari we uzahora ababaye atagira ijambo, ntabwo nawe wa mudamu wari wowe uzahora ubabaye utagira ijambo, nawe wa musore we, nawe wa mukobwa we, ntabwo ari wowe uzahora ubabaye udafite icyerekezo cy'ubuzima. Imana iragutabaye nanone, gusa wowe icyo usabwa kwirinda, irinde kwivanga mu bidafite umumaro, irinde gutekereza ikibi, irinde kwirwanirira, irinde kujya mu nzira z'inkozi z'ibibi, irinde kugendana n'abakora ibyaha, irinde kwicarana n'abatubaha Imana, irinde kwifatikanya n'umuntu wese ugambirira ikibi kandi akanagikora. Irinde inama z'ababi, ahubwo Uwiteka kubera umujyanama, kandi wongere usubire mu nzira yawe neza. Birashoboka ko nubwo turi kuvuga gutya, ariko birashoboka ko hari nubwo warambiwe ukarambura ikiganza cyawe cyangwa ugatekereza gukora ibibi, ariko Imana iracyakubikiye imbabazi. Uhumure, Imana ntago yakureka. Umuntu wabasha kumuhemukira akabona ko nyine wahemutse, akakwanga mu mutima, ariko Imana yacu ihora itubikiye imbabazi buri munsi, ihora itwiyegereza, atari uko dukiranuka ahubwo ari imbabazi zayo. Ihora idutegereje, twemera intege nke zacu ikatubabarira. Nawe niba hari aho wagize intege nkeya mu rugamba rwose warwanye, wongere ugaruke, umanike amaboko nk'ingabo itsinzwe, uvuge ngo Mana, kubw'ijambo ryawe, kubw'urukundo rwawe nibutse, kubwo wongeye gutekereza no kuntekerezaho kano kanya, ukambwira ngo ndatabawe, urantabaye, urukiye kuntabara nanone. Ariko nubwo wururutse, hari aho nacitse intege, hari aho narambiwe, hari aho natandukiriye. Ntukagire isoni, Imana kuko ntihishwa. Ibintu byose utekereza gukora iba yabibonye, nawe urabizi. Icyakora wabasha guhisha abantu, ariko ntabwo wahisha Imana. N'ibiri mu bitekerezo byawe, Imana iba yabibonye. Wiherere uvuge ngo Mana, ndakwaturiye, nakoze ibi n'ibi, umbabarire, navuye mu nzira zawe, wongere ungarukeho, unkize imibabaro. Kuko hari n'ibyo tunyuramo kenshi ugasanga ni twebwe twanabyikururiye kubw'intege nkeya, kubwo kurwana intambara nabi. Ariko aho warwanye nabi, wongere ugaruke, imbabazi z'Imana ziragutegereje, zirakubikiwe, kuko ni umubyeyi wacu. Ntago uko waba usa kose, ntabwo yakunena. Yesu ni umugabo w'indahemuka. Imana ishimwe rero kubw'ijambo ryayo no kuvugana natwe.